Mwiriwe. Makuru kise. Makuru ni meza. Tuyano hafi se? Yano hafi. Okay. So nanjye ntuyangaha. Hari bari bambwe ngo hari ntuza ngo diary iri hano hafi ngo ifite amata meza sinzi nimba wabuhazi. Ntimenyere no karitsi. Ashaka kuba ari hano hirya nanjye ndi mushyashya ntabwo ndamenyera karitsi neza. None hano ntago ari kavukire. Wapi. Okay. Nuse. Ukora ibiki se ko nabona isura rugwa mbere nyibonye. Nigomba kukubwira ibyo nkora muze. Ntabwo ari ngombwa. Sava nta kibazo. Ngende umucuruzi ntago natinya kuvuga ibyo nkora ndimvaga ko nimba duhuye ukabundangiye kumenyana no muco nyarwanda kamera. Okay. Ni byiza turahuye yo kumenya ibyo nkora ngo atari ngombwa. Okay. Sava. Ni igipangu se utuye. Kumbaza ibintu byinshi muze. Kumenyana ni ngombwa rega. Rumva umuturanyi nanjye ntuyanga ejo cyangwa ejo bundi ushobora kuba ufite sinzi niba ufite umudamu cyangwa ukaba ufite umwana ukaza tukazahura hano ukavuga no kwa kanaka sinzi. Asobanura bro kibi ibintu bari kunyereka. Ese ni ibiki waraye? Which one bro? Shane hari amano usa n'ibiki bambwira ngo nkore. Simbona hari ama link yo kuregister. None si ubwo ngubwo baba babimereza ariko ngiye mbishoboye ama. Ndabona kuraburaga kari boro bazagikorera ibicaro ariko. Hanyuma se nyine bimbwire mpano wasanga ubu ngiye gukira wallahi. Bro genda gake basangira ari scam boro isaba gushyiramo ibyangombwa byawe. Ndabona bambwiye ngo nimba hiranga muntu n'ibiki. Bro rikamwereke bigendemo gahoro sibyo wenda unakora register nk'ibintu bisanzwe. Hanyuma ariko ikintu kiri ugusabe ku accepting ko bazajya baccessinga imyirondoro yawe. Ibyo twatubyirere shambanze nkwereka icyana ndimo. Ohituta iminsi ndagaskiye. Yo bro what's going? Umva. Yo. Sibuka story nigeze kuguha. Iki baby nigeze no kukoreza ifoto yacyo. Twiganye. Twari twarabura. Wigize umundaburo ndashona. Wa ndo my tap. Turahuye. Cyabaye cyiza. Bara mise numva nuzo. Ase barika nkubase. Yifite ikibazo kira cyane wanyeretse kingana kuri. N'uburyo umuntu uri kibunge. Mane mbere yacaga amazi ariko ubu ngubu none ndamufite. Ibaze ko imibare ingahe? 1 2 3 5 6 10. Wayizanye se? Hano. None se mero kuri kumbwira ngo wabuze ahantu muhera. Byakiye noneho. None ubwoba bwarashitse bro nagiye no muri gym. Reka nkubwize ukuri narindi muri mudu ariko mudu isinkira mani je nanabikwemeza ushobora kuba ndi kubibabwira ntimubyumva umva se jya gukina Tom and Jerry ukuri katuna aho ngaho reka nze muhamagare muhibereye hari ikintu give me the proof Kajama kagiye kurongora gufasira ibyo ari byimba man hano hepfo igipangu cya gatatu. Izina Ngende nitwa Munyakazi. Nitwa Mike. Okay. Mike. So warugiye gutya sinzimba. Muze afite ibibazo byinshi. Sinzi ijya kwihahira amata. Ijya kwihahira amata n'umufite ibibazo byinshi. No ntago ari ikibazo byinshi byayihuye n'umuntu wamugomba kumenyana kugira n'umuco n'abasokuza bacu baturaze ko ugomba guhura n'umuntu. Tandise ko uri umuturanyi cyane. Kumenyana n'abasaza koko. Bana byamarira iki? Spans. Byose nshobora kuba ndi umusaza ariko we mfite nabandi mu rugo mushobora kumenyana kandi mukamwafungurana ibitekerezo. Niba ufite abana ubwo dushobora kumenyana ariko ngiye numva kumenyana nawe nta bintu birenze. Inshuti zikura ku nzira abo mwagiye mumenyana kamwe ntago bose mwabaga mwafite ahantu harunaka mugomba guhurira. Muze numva atari ngomba kumenyana nawe. Ngihanganire genda wihahira inshyushyu. Umunsi mwiza. Hari igisore cyiza gusa. Okay. God. Cyavuye. Gasigaye jya na gym nagufwa ribyimba riraturika bro. Sena budomina wala. Yanze no kwita. Oya bureka kanongeraho wenda shoko ari bizima. Okay. Kanongera irindi risa. Another chance.
Kipepe cyakwemeye ugiye kuturongorera. Tuntu. Munseke nyine. Nose ko batanyitabye bivuze ko umwana ntamufite man. Rega mbwize ko nubwo boro zanjye zaguye mincisha ariko urande. Umva se. Icara wige. Nacyafite cyo kwiga kuko nta kuntu wowe. Oya uyu mutipe yari yabiteguye. Ako bana mugara ko wasanga ari nakakano kiwe kakano kukwiga. Akakaboro akakaja ahubwo uvuga ngo waruje kudusetsa bro kuko Oya man ntabwo naza ko. Ko turakumenyereye. Kandi numvaga ngiye kuba twika usibye ko ampotoje. Urasebye bro. Umva se nene ngwikomereza story ya Imana kandi n'uyu mujama do. Ariko ubundi habarisha. Ubundi habari. Nuko mumbona mu Subu ntabwo nakipefera cyane amana. Mane kamubwire sebyo ntago ndarya sinshaka guseka ngo mere umwuka sebyo Ngo bivuze ngo muranserereje nyine mumfatanyije na wargidegede none se bro wari wagiye gym gukora ikimba urubwira ikintu wari wagiye gukora gym umva maze ngo ese gym basi bakubwiye gute banzu nyumve mwana sibyo akatumuhomba muri abavandi ntabwo nakanserereje gutyo mane se kuguserereza ariko nawe uburyo winjijemo story bro mwana nyine jewe weraza ko tutacyumvisha muhaga samples magare basi video call kandi usibina nkoriye ntago bibonye ibiti reka gukora umbwize ukuri kandi wari ujirimo neza banze utegure ibyo bintu urimo wabyibagiwe hey hey biteze ntabwo ariko nitwa oya biteze ni byiza kumwe nagira ngo mfite ubwoba umeze neza ariko meze neza urabona haranze nigeze gukubana mu rugo kuri na envelope uvuye hese nari mvuye guhaha ndabona wagira ngo ufite ubwoba nuko nari nashe ahubwo reka ngende mu rugo baranegereje oh sorry wareka nkubaza akabazo gatoya niba nakintu gutwaye ubu nse umusanzwe witwa nde banyita Madina ko nigeze nkubona ko Miss se mufaniki cyangwa uburi kwakora iki nyine to niba nta kintu bigutwaye nyine nanjye nigeze gukubana mu rugo ngurisha ringo wa Miss niko njya numva mu rugo bavuga wowe se wowe uri iki cyabo njyewe nyine ndi mukuru we uri mukuru we ndi mukuru we nyine mvuye mu cyaro vuba is that concern uvuze ngo nguki oya ntago ndimo ndabyumvisha uri mukuru we mu maraso amatipe afite amafaranga uzi ko metse kumva ngo yavuye muri Amerika nanjye Miss rero ngiye gufite umuntu washaje muri Amerika ariko ari afite biragaragara no ku maso umukobwa wawe n'amahirwe meza uzi urakunda aba diaspora bafite amafaranga nsofe tuzaba tubireba nyine tuzabitaha se bundi okay kangira ranzo gatandumva namerewe neza ndaje turi tuganire my love mukumbuye ashaka bahura aha nana hasita ariko nani birenze Esko numva umuntu amwitayeho ubundi ndabona rundi da
ntabwo ari amayira se wiwe ngo bana nyine ngiye mvuye mu cyaro vuba nyine ndi mukuru we turavukana kuri papa ibyo reka tubyore ntabwo nakwirwa mbyitaho ko bise bifata indi ntera mu mutima wanjye none se amakuru ya Miss ko tuderukanye nise ko bigutunguye Miss ntabwo yabikubwiye Miss si sheri wawe se impossible mukuru we Miss kuki bagufata nabi nje biriya bintu nabonye nari oya nawe ushobora kuba uri kumbeshya ntabwo bishoboka mukuru niko bimeze nyine bisaba kwihangana ni amateka maremare kubera iki se bagukomeza gufata nk'umukozi vibi kwindutse ubaye twaganira kuri muzimara usuri mu ntoki kurubona mu muhanda se bane kubera uri baby V what sini ibiki ndi kubonera hano hantu itahe ibikamo kitse ni mukobwa karwana se bro vipi meze fresh ni fresh dada bite ko uri kurubana mu uvugana biki n'umukozi wacu you again ako sharuzi n'ibindi we nayo nashakaga umugore wo mu diaspora ariko ubwiza bwawe buza buruta abakobwa bose mu Rwanda mpitamo weho niyo mpamvu buriya ngukunda nafashe bigenze bite ko muri utishimye munaze neza bro it's a long story kabisa na birananshanze tu muri se nkaho uvuye he kucyuza wiwi natabara gato nta bindi bireba intambara se warubonye nibewe na movie iri kubera hano hantu urabona abantu mu muhanda ugakubita ibintu bibaho nkaye waganiraga iki n'uramwana mwavuganaga iki baby nawe nibyo umaze iminsi uhoramo se nkwamagara ntunamvugishe even you mukozi wacu mwavuganaga iki nawe koko I can't imagine ibyo nabonye petit sœur wawe akorera uriya mwana nawe ndabibonye ibyo wari ugiye kumukorera ise nanone uracyari kuvuga ngo ni umukozi wanyu uracyari kubihamya ko ari umukozi wanyu still niki sure wabihamye ko ari umukozi wanyu ni umukozi wacu mwavuganaga iki nuyakaza yidumbukiza wagiye ko wari uri mu nzira ikomeza ukagenda natabaraga ntabwo ari byiza kugenda urwanya reba ukuntu usa kugenda urwanya none niba ari n'umukozi wa wowe ubu twari turi kumwe uyu nanjye sinzi ubwo se ko monye muraziranye mwebwe hari umuntu ko wabaje se mva yanga siko numva kujya gusenga nkanakeje sanze natekereza ko akumva bari mari ngewe watumye ikirego kujya gusenga no problem ahubwo natwe ntaraza reka ngende njye gusenga ukana kibazo ngaho agerayo izi minsi dukora zose ra iyo muntu se ko yambuze ubu ni amahoro babaye ikisa ahubwo kirenze bitera sinjye kumureba kanjye iwabo njye kumureba ariko kamanza njye gucaho umugore wari gukorera bantu njye kumureba mugezeho iyi nkuru kuko ndabona ibintu atari amahoro ntabwo umuntu ajya agacaka bingaraguye izi dukora ni nyinshi mu munota umwe icyo mbonye ni uko uje widumbukiza ufata
Yeah, mu brother Rwanda twigeze duhurira hafi iwanyu ubwo nari nje cyagiye muri ya minsi ntago turamenyana bigiye kure ariko wowe sabwo muraziranye bonye icyo azi gukora no gufata afata ibyo atahawe ariko musanzwe muziranye wimbaza byinshi bro ntuzongere kwidumbukiza we shall talk ntuzongere baby ndagira ngo bazi calm down please calm down tubanze tuvugana biriya ni ibiki mbonye uri gukora ni ibiki ubonye se ubonye iki siko mbona uhindutse nk'igicu iby'iwacu ntukajya ubyivangamo nkunda njye nagukunda iwacu amaherezo y'iki ese wihishe mu ruhu rw'intama m'imbere uri impyisi baby umutima nzi ufite ntabwo ari wowe wagombye kuri kwakitinga kuri ukunda njye nagukunda iwacu ibyo ngibyo ndabyumva none sinone dating usanze turimo ese baby nawe ufite umutima ugeze hariya ufite umutima w'ubugome bunyamaswa nka buriya jya ureba ibikureba uriya mwana muguhora iki kwere inde nandese nibyo nabyo bikubwiye baby ni umutima ufite nibyo nabyo bikubwiye for real ntago nabana n'umuntu umeze nkawe I swear nase kugiye I swear leave me alone asa wahagaze tukavuga leave me alone please Sheri leave me